Twongere tubabwire ubwiza bwa Yesu. Reka nyemerera ngo nzajye mbivuga kuko uri mwiza. Yesu uri mwiza, ni wowe mwiza. Yesu ngo ni mwiza, uri mwiza cyane. Nyemerera njye mbivuga ahantu hose nyine nkurate kuri mwiza. Uri mwiza, Yesu uri mwiza. Uri mwiza, Yesu uri mwiza. Uri mwiza, Yesu uri mwiza. Nyemerera nyine ahantu hose nzajya mbivuga. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Uri mwiza cyane, uri mwiza, uri mwiza, narabibonye. Buriya utaramenya ubwiza bwa Yesu, ushobora kubivuga ukagira ngo si byo, ariko wamaze kubisogongeraho wahita wumva nawe ko ari byo. Ati nyemerera nkuririmbe kubera ko uri mwiza. Unyemerere njye mvuga ibyo wankoreye byose kuko uri mwiza. Ahantu wankundiye ntabwo nari mbereye, ariko urankunda, uri mwiza. Ndetse waranampfiriye njye nari gupfa, uri mwiza. Ngo uri mwiza Yesu, uri mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Ngo nyemerera nzajya mbivuga, mbibwira abantu bose ko uri mwiza, aho ugiye hose mbivuge ko uri mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Uri mwiza Yesu, mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Nyemerera ahantu hose njye mbivuga, unyemerera ahantu hose njye nkurata kuko uri mwiza Yesu, uri mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Nta kikuruta buriya, uri umuntu w'umugabo, urakomeye, urahambaye, nta kikunanira, ukunda abantu baba babona nta wundi wabakunda. Nta wundi mwami uhwanye nawe, uri mwiza. Kubera ko mu rukundo n'umuntu yababajwe, wowe ugaragara ko uri mwiza. Yesu uruta abantu bose, uri mwiza. Reka nzajye ngushima mbivuge, uri mwiza. Uti uri mwiza, uri mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Nyemerera njye mbivuga, unyemerere nkurate, uri mwiza Yesu, uri mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Uri mwiza cyane, uri mwiza. Nyemerera nzajye mbivuga nkurate ahantu hose kuko uri mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Nyemerera nzajye mbivuga nkurate kuko uri mwiza Yesu. Nzajye nkurata ndate ubwami bwawe, uri mwiza. Reka nzajye mbivuga ahantu hose kubera ko uri mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Nyemerera nzajye mbivuga, uri mwiza Yesu, uri mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Nyemerera nzajye mbivuga, uri mwiza Yesu, uri mwiza. Uri mwiza Yesu, uri mwiza. Reka nzajye mbivuga ngo uri mwiza Yesu, uri mwiza cyane, narakubonye igihe wanyiyerekaga, igihe wantabaraga, igihe wankuraga ahantu kure, wanyeretse ubwiza bwawe. Uri mwiza cyane.